Shalom, Kristo Yesu akuzwe. Turi kuwa mbere tariki ya 13 ukwezi kwa kabiri 2022. Turahimbaza mutagatifu Beatrice Yordani Poliogiti abiziza bazina babo mbifurije umunsi mwiza. Ndifuriza kandi buri wese cyumweru gihire, cyumweru cy'amahoro, icyumweru cy'umugisha. Uzahahe uronke kandi nyagasani azakugenda imbere muri byose. Isomo rya mbere turisanga mu gitabo cy'intangiriro umutwe wa 4 umurongo wa 1 kugeza kwa 15 n'umurongo wa 25. Muntu abonana na Eva umugore we. Eva arasama abyara Kayini maze aravuga ati nungutse umuntu nkesha Uhoraho. Ntabwo ari kububasha bwe, ahubwo umwana abyaye asamye, umwana uvutse, umwana wose nyagasani ahaye kubaho aba koko avuye ku Mana, ari umugisha Imana itanze. Bavandimwe, dusabira abana bacu kugira ngo abo bana kuko babe imbuto y'urukundo rw'Imana kandi natwe tubatoze Imana. Kubuheta rero abyara Abeli murumuna we. Abeli aba umushumba w'amatungo, naho Kayini aba umuhinzi w'ubutaka. Igihe kirahita Kayini ashyira Uhoraho amaturo avuye mu myaka y'imirima ye. Abeli nawe azana uburiza mu matungo ye, agerekaho n'ibinure byayo. Uhoraho ashima Abeli n'amaturo ye, ariko ntiyashima Kayini n'amaturo ye. Ntabwo ari uko Kayini akora umurimo mubi, Abeli agakora umwiza cyane, oya, ahubwo nuko Abeli yafashe ibyiza, Kayini agafata ibyo yasigaje ibitagifite akamaro. Mbese umuntu yavuga ati ibyo atakeneye. Uhoraho ntiyashima ituro rya Kayini. Kayini biramurakaza cyane, mu maso ye arahinduka, yubika umutwe. Ese umuntu yakwibaza ngo yararakariye nde? Yararakariye Uhoraho cyangwa yararakariye murumuna we? Mu by'ukuri hari igihe tugira uburakari ariko nta mpamvu dufite. Uburakari butewe n'icyaha, ukarakara ugatukana ukavuga nabi, kandi mu by'ukuri impamvu zikurakaje ari amafuti. Bavandimwe, buri muntu wese arebe ikijya kimutera uburakari. Kayini arakajwe n'uko Imana yashimye Abeli. Ibi ngibi natwe bitubaho kenshi. Ugasanga ubabajwe n'uko umuntu yateye imbere, ubabajwe n'uko umuntu bamuhaye promotion, ubabajwe n'uko umuntu bamuvuze neza. Kuko bamuvuze neza ugatangira kwanduza izina rye, kuko yateye imbere ugatangira kumusenya no gusenya ibyo akora, kuko afite ukuntu agaragara. Abana be batsinze, abana be bariga neza, abawe wenda byarabananiye, ugatangira ukagira ishyari, ukabura amahoro, ukarudasinziriye, ukarwara igifu, ukarwara pressure n'ibindi. Hari indwara duterwa na sekibi, indwara duterwa n'icyaha. Hari umujinya tugira n'uburakari bidafite shinge na rugero. Uhoraho rero abaza Kayini ati urakajwe n'iki? Kandi niki cyatumye uhinduka utyo mu maso? Nugenza neza ntuzubura umutwe se? Naho nutagenza neza itonde, kuko icyaha kibunze ku irebe ry'umuryango wawe ngo kigusumire, ariko wowe ugomba kukirusha amaboko. Mu by'ukuri Uhoraho ntacyo adakoze kugira ngo aburire Kayini. Nyamuneka itonde. Hari abantu benshi Imana ihora ibwira iti tonde tonde, ariko ntibumve. Ejo bundi narimo nigisha abantu mbabwira nti hari igihe Imana iduhamagara tukanga kuyitaba, ukazarindira ko wenda ukora impanuka y'imodoka ukagera kure kugira ngo ugarukire Imana.
ukazarindira ko bagusunika mu kagare cyangwa uri mu bitaro urimo oxygen kugira ngo wifuze gusenga wasenze hakiri kare inzira z'ikigendwa ukibasha gusingiza Imana ukayibyinira ukitegura ubuzima bwawe bwose hari abantu benshi umuntu abwira gusenga turumva ibintu byo gusenga bitwara umwanya munini Hari umuntu umetse kubwira ni nyamune kuzaze mu ikoraniro ry'abasenga arambwira turumva biriya bintu sinabishobora ngiyewe ibintu bituma numva hari ibintu ugomba gukora buri gihe ntago nabishobora nuvuga ngo asenga yabonye umwanya tuza abantu basenga kuri bonane cyangwa se kuri noheri cyangwa mu bukwe cyangwa mu gushyingura niba usenga gutyo ntuzabaho rero Imana yaburiye Kayini ariko yanze kumva Hari abantu benshi rero natwe Imana iburira ariko tukanga kumva tukanga guhinduka nyamara ntabwo tuzabura kubona ingorane z'uko twanangiye imitima yacu Kayini abwira murumuna w'Abeli ati tujyane mu murima no kuvuga ngo yapanze nuko igihe bari mu murima Kayini asimbukira murumuna w'Abeli aramwica yateguye uko ari bumwice Abeli ntungane arapfuye ariko se Kayini asigaranye amahoro Uhoraho rero abayabibonye abaza Kayini ati Abeli murumuna wawe ari hehe undi aravuga ati simbizi iri jambo tuhora turyumva abantu umuntu akica undi cyangwa akamuhemukira ariko ati sinza hwari simbizi Itondere iri jambo kuko Imana yabonye aho washyize umuvandimwe wawe. Uhoraho yari yabibonye kare yaraje kumuburira ariko aranangira ajyana muri umuna we aramusimbukira aramwica. Mbese umurinzi ariko asubiza nyagasini ngo simbizi ntabwo ndi umurinzi wa muri umuna wanjye. Iyo watangiye kumva ibya mugenzi wawe bitakureba. Iyo watangiye kumva ari wowe wenyine uriho. Iyo watangiye kwireba ukihugiraho muvandimwe jya witonda kuko seki baba yakwinjiranye Uhoraho ati wakoze ibiki amaraso ya murumuna wawe wamennye ngaha arantabariza mu gitaka ubu rero ubaye ikivume ku butaka bwo bwasanye ukabwuhira amaraso ya murumuna wawe Nuhinga ubutaka ntibuzongera kukurumbukira uzahorora inzererezi yangara ku isi iyo ucumuye ujya ubona ibihano wikururiye Kayini abwira Uhoraho ati igihano mpaye kirakabije Uhoraho n'umunyampuhwe yemera no kuganira na Kayini nawe akamubwira ibimubabaje n'ibimugoye ati igihano mpaye kirakomeye cyane nyagasani Tidoro nyirukanye muri ubu butaka unciye mu maso yawe nzahora ndi inzererezi inangara ku isi kandi uzambona wese azanyica Uhora aramubwira ati yewe uzica Kayini wowe uwo ari we wese azabihanirwa karindwi Aro niho nyagasani agirira impuhwe zitangaje wakoze icyaha ariko ntago akwifuriza gupfa nawe muvandimwe niwe warishe n'abantu cyangwa warishe umuntu ntabwo Imana iguciraho urubanza ariko hari ikigusaba no guhinduka niba rero uri muri gereza ukaba warisha abantu hinduka saba imbabazi niba uri mu buzima bwo hanze ukaba warisha abantu ariko nta muntu n'umwe abimenye cyangwa ariko kazi ukora garukira Imana kuko hari umunsi amaraso mena azakugarukira Hari umunsi Imana izakubaza impamvu wishyize mu mwanya wayo ugakura abantu ku isi uzabisobanura kandi Imana ntibeshywa kandi irakureba ushobora no kuba wica mu buryo bwa diplomasi ushobora no kuba wica mu buryo bw'ubunyabwenge ugakuramo inda ukaoshya abantu gukuramo inda ugacuruza imiti yo gukuramo inda Imana izabikubaza dore ndabikubwiye amaraso yawe ntazambazwe Uhoraho ashyira Kayini kuri kimenyetso nubwo yakosheje ntakwiriye gupfa ntabwo Imana yanga umunyabyaha yanga icyaha yakoze niyo mpamvu tugomba gutandukanya umuntu n'icyaha
nuko uhoraho ashyira ikimenyetso kuri Kayini kugira ngo uwo bazahura wese atazamukubita mu ngusho. Adamu abonana n'umugore we, umugore wabyara umuhungu amwita Seti, ati kuko Imana yancumbushije indi mbuto mu kigo cya Abeli Kayini yishe. Ndatekereza ko ababyeyi barafite agahinda gakomeye kubera yuko umwana wabo yishe murumuna we, ariko Imana niyitanga ibahaye undi mwana witwa Seti irabahoza. Bavandimwe, mu byago byose Imana iraduhoza kandi katubera byose. Dusabire abantu bicana, waba wicana mu magambo, waba wicana mu bikorwa, waba wicana muri plane, waba wicana mu bitekerezo, Imana ikubabarire. Dusabe kugira ngo turengere ubuzima kandi turengere ubuzima bwa bose, abeza n'ababi. Turazirikana Zaburi ya 49. Nimuze duture Imana igitambo cyo kwishimira, kuko Imana itumenyesha inzira zayo. Bavandimwe, duhore tuyishima. Na ivanjiri turayisanga kwa Mariko umutwe wa 8 umurongo wa 11 kugeza ku 13. Abafarizayi baraza maze batangira kumwiyenzaho bamusaba ikimenyetso giturutse mu ijuru byo kumwinja. Nuko asuhuza umutima ati, kuki abantu bikigiye bashaka ikimenyetso? Ndababwira ukuri, nta kimenyetso abantu bubu bateze kubona. Nuko abasigaho arongera ajya mu bwato agana ku yindi nkombe y'inyanja. Ndashaka ko tuzirikana ibintu bibiri gusa muri iyi vanjiri. Icya mbere nuko n'abafarizayi biyenza kuri Yesu. Ha abantu mu buzima bahora biyenza. Niba uri muri abo, hinduka. Uriyenza kubera iki? Wahindutse. Hari abagabo muri iki gihe biyenza ku bagore babo kugira ngo babone uko batera amahane mu rugo. Wa mugabo we waretse kwiyenza. Hari abagore bahora biyenza mu ngo zabo. Hari abantu muri sosiyete biyenza bashaka amahane. Iyo bari ahantu hatari intonganya ntibabanyuzwe. Niba uri mu bantu bashoza intambara, menya ko Imana ikeneye kuhinduka. Icya kabiri ni ukuntu Yesu ababajwe no kutemera kw'aba bantu ngo asuje imitima aravuga ati, aba bantu bahora bashaka ikimenyetso. Kuko Yesu yabahaye ibimenyetso bikomeye byinshi ariko ntibabibonye. Muvandimwe, niba nawe uri mu batabona, saba Yesu kumurikire, kuko ibimenyetso bigukikije ni byinshi. Nibyo wakorewe ni byinshi, wagombye ko waravanyemo ibimenyetso bihagije ngo wemere Yesu. Dusaba Imana ukwemera, dusaba Imana amaso abona, dusaba Imana umutima wakira. Nyagasani akwiyereke kandi umugisha we uguhoreho urakabaho. Thank you.
muremyi wacu wowe wadukunze ukadutonesha udushyira mu bushyo bwawe ukadutera imbaraga umunsi n'ijoro Manitegeka Kanto mo hanto yon kanto Kanto mo hanto yon kanto